ya ariko ubwo banamenye ko birashoboka ko bakomeza bakabikora wabikoze rimwe yego wabikoze ejo ashobora kongera no munsi ashobora kongera ejo ashobora kongera igihe cyose ubikenereye igihe cyose ubishakiye nibyo ushobora koko gukomeza ubikora koko bakunzi ba Rayon Sport Sidike ni benshi byibuze ufashe utabana igihumbi ku munsi batanze igihumbi ni miliyoni yego kuri Rayon Sport rero umubare nta uzwi kugeza kuri ubu ni na kimwe wenda na mucyo ushize twabiganiragaho mu cyumweru gije tuvuga tuti wenda kinakuru n'amakipe yacu wamenya Rayon Sport ifite abakunzi bangahe mu gihugu uretse kuvuga ngo ni benshi se ni bangahe wa present umuntu mwereka uti ni bangahe dukorana ariko ku bakunzi ba Rayon Sport imikino yayo myinshi average ubona ko ibiri hagati y'ibihumbi 5 ndetse n'ibihumbi 7 by'ababa baje ku kibuga mu gihe rero abo ngabo babikora ibihumbi 5 byibuze ufashe minimum bagatangaho byibuze umuntu igiceri cy'ijana n'amafaranga menshi cyane rwose amafaranga menshi baba batanze atanze igihumbi urumva na miliyoni 5 Rayon Sport ku munsi umwe ashobora kuba bazitanga abantu batunze telefone mu Rwanda Airtel niyo dukorana na itubwira ko ifite abafatabuguzi bageze kuri miliyoni 5 n'igice ubundi nuko nyine Rayon Sport ahisemo gutangira ku giceri cy'ijana birumvikana ariko n'umuntu wari usanzwe areba match za Rayon Sport urugero iditi cya Rayon Sport si 200 bati n'ubundi muri ibi bihe turimo biragoye ino weekend sinagiye kuyiye kandi urishe ko equipe ihemba ari uko niyaje kuri stade ahantu hava amafaranga menshi ikipe ikoresha buri kwezi nuko arava ku kibuga ubu n'abantu bakwiye kwiciramo ibyo bintu ukavuga uti iki cyumweru wenda ku cyumweru reka ntange 2 cyangwa gatandatu ntange 2 ukonsidere ko ari wicaye muri stade regional amafaranga yaba ari menshi oya yahita akemura ibibazo byose bikemuka ibibazo bya Rayon Sport wenda abadukurikira radio DC twumvwa n'abantu benshi imibare gitwereka ko Ten Sport iri kuba barenga miliyoni baba dukurikiranye twebwe hari imibare dukorana n'ibindi bigo mpuzamahanga barabitwereka iyo miliyoni gatobare ko harimo ibihumbi 100 bifana Rayon Sport none ahangaha ubifasha ukajya kuri telefone yawe ugakanda akanyenyeri 610 akadirishya ugakurikiza amabwiriza nk'uko perezida wa Rayon Sport yabivugaga ubanza ari n'uburyo bunoroshye n'andi ma equipe nayo yanareba ko nibibi challenging hari n'andi makipe arebera ku bafana n'abandi bantu nibihe biri challenging rega nubwo benshi baba babona izo nkunga za leta nibyo turabizi ubu se leta ikiraza kuba priority kiraza kuba gufasha equipe mu sport itari kuba agakarere miliyoni 30 hari ibitaro bigomba kwaguka kugira ngo birinde covid-19 ugaha equipe so birumvikana n'uburyo bworoshye wa mugani ikiza nkuko nabibona bakurikirana na president w'ikipe ya Rayon Sport ku rubuga rwe rwa Twitter mbona akunda gutanga update mu gitondo miliyoni 1 umunsi wa 2 miliyoni 1.9 miliyoni 2.600 uyu ni umunsi wa 4 birimo gukorwa bitangijwe ubwo wenda no ku munsi w'ejo reka ubwo tuze kureba abakurikiranye radio DC twizere ko ku munsi w'ejo twakumva president gitondo yanditse zabaye 5 uyu munsi yari muri studio za radio DC turamenye ko ubwo ari abakunzi baba bakurikiye yego hari uwitwa Felix ahubwo mbona utwandikiye atubwira ati se ko mbona bitari gukora ati ko nkanda ubwo rezo nyine abayisatire ni benshi ubu ni benshi urabona ari benshi rezo ni benshi ubwo ngubwo icyo ni kimwe mu bimenyetso by'uko abantu barimo kwitabira ariko akomeza agerageze kubera yuko birashyira bigakunda ariko niyo tumenya amakuru nk'ayo ngayo tuvugana na tekinike ikadufasha kugira ngo bakemure icyo kibazo ariko akenshi biba biterwa n'icyo kibazo cy'uko abantu babaye benshi kuri rezo ariko ni nabyo ni sinye nziza turimo no gushakira igisubizo buryo ki twakongera capacité y'iyo rezo so nibyo ngibyo rero reka dukomeze n'ikiganiro cyacu twigira imbere ugiye kureba nimba ufite umushinga wa miliyoni 30 ukaba wizeye ko ku kwezi ushobora kubona miliyoni 15 zonyine mu gihe haje ikibazo nk'iki kuko sezo ntago umwaka w'imikino y'umuntu afite contrat y'akazi arahembwa buri kwezi ntago umuntu ahembwa kuko yakoze gusa ntago bakinkari banyakabyizi n'ikindi gihe barahembwa umuntu ahitagira imunyigizi ikomeye Sadata akibaza ati ikipe nka Rayon Sport yabasha gusurvivinga mu gihe imikino itari kuba bigenda gute ko stili n'igihe iri kuba nabwo bigaragara ko haracyari icyuho cya kimwe cya kabiri umuntu akibaza ku ikipe nka Rayon Sport ifite umubare munini w'abafana byangira he kugira ngo bafatanye ibikorwa bayo babe bakorana cyangwa se ibona abantu byibuze ku kwezi wavuga uti barayihereza nka miliyoni 10 cyangwa miliyoni 20 niyo Rayon Sport
umubwira ko kugira ngo ibe yakwinjiza miliyoni 10 bivuye mu bafatanyabikorwa cya 20 bidashoboka aho mitangira impungenge nkavuga se ku ikipe nka Heroes izamutse cyangwa Gasogi izayuzuza mu buryo izayinjiza izayabona. Ubundi nka Rayon Sport iyo itangaje ko ibayeho nabi kandi ama equipe agiye ahungabana niba ariyo yinjiza menshi ku kibuga ibyo ni ukuri ntabwo abantu biyabice ku ruhande niyo yinjiza menshi iyo itangaje iyo situation izindi kuko hari amakipe menshi abarimo imyenda abakinnyi akababwira ati mwihangane tuzakira Reyo muri 20 z'ukwa kane tuzabikemura. Riga nuko Ferwafa yabihagaritse y'amakipe yo mu ntara kenshi yazanaga imikino i Kigali yajyagaze i Kigali kugira ngo yegere abakunzi ba Rayon Sport. Aho rero umuntu akibaza aho si ikibazo kaduhereye kuko twebwe natwe dukorana n'abafatanyabikorwa ntago ngewe sindi umuyobozi w'ikigo simfite titre nk'iyawe ngo ntangaze figures nkatwe twinjiza wenda muri sport yacu hano ariko kumva ko Rayon Sport injiza ayo mafaranga ngereranyije n'ibyacu umuntu yavuga ngo si ubuyobozi bwa Rayon Sport burangaye simuzira ku bafatanyabikorwa uko bikwiriye kuko franchement hari n'abantu binjiza amafaranga yo gajari ni make cyane n'abantu bayinjiza president ni make cyane. Reka mbisubize nge nabibonye mu buryo bubiri uburyo bwa mbere ariko reka mpeye ku cyo Sidiki yaravuze uriya Rayon Sport dutangaje yuko twagize ikibazo n'abandi noneho bahita nyine bita biba uko nguko bahita bavuga ati na Rayon Sport ntirimo guhemba cyangwa se yagize ikibazo namwe birumvikana arabapresident yibwira abakinnyi rwose ahita aboneraho ijambo yavuga kandi koko birumvikana. Ubakakaye nanjye numvise ngo Real Madrid yananiye guhemba wamubaza namubwira nti Real yamunaniye guhemba ariko reka ibyo tubiveho wenda ngarutse ku kibazo mwe mumbajije tuse ama equipe yo mu Rwanda cyane cyane Rayon Sport kuba adafite abafatanyabikorwa ese si uburangare bw'abayobozi b'ama equipe se niki ngenda bifata mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ahubwo navuga ko ari uburangare bw'abacuruzi kuko umuntu wese yashinze business burya abagamije gucuruza nta business nimwe ibereyeho itabereyeho gucuruza kunguka none icuruza ushaka ko chiffre d'affaires yawe cyangwa turnover yawe izamuka kandi turnover uko izamuka ntabwo izamuka n'igihombo ahubwo izamukana n'inyungu. Akenshi rero usanga abantu bakora mu bigo binyuranye bakora muri za marketing batarabasha kumenya yuko muri siporo hariyo umubare munini w'abantu bashobora gucuruzwa gukorerwaho ubucuruzi. Niba Rayon Sport ikina umukino wa shampiyona umwe mu cyumweru muri uwo mukino wa shampiyona hakiyongeraho umukino w'igikombe cy'amahoro ushobora kuba mu cyumweru hagati ukongeraho imikino ya gicuti Rayon Sport ikora kuko ya mikino ya gicuti nayo iradufasha ukongeraho imikino mpuzamahanga dushobora gukina yaba iya Sekafa ndetse n'imikino nyafurika. Iyo urebye Rayon Sport ihora iri busy kandi muri busy yayo iba yazanye abantu ukibaza uti se niba hari ikigo runaka kitabona yuko hari abantu 10, 7, 5, 20 ashobora gusanga ahantu runaka kugira ngo amenyekanishe ibikorwa bye by'ubucuruzi. Ese ikibazo kiri ku bayobozi b'ama equipe cyangwa ikibazo kino ku rundi ruhande rw'abacuruzi bataramenya korienta cyangwa se korienta marketing strategy zabo kuri ahantu runaka? Icyo nacyo ndakibaza nkibaza ngo hari ahantu y'umukino wabaye ifoto yafatiwe wabyemera utabyemera izerekana umufatanyabikorwa wanjye visibility ikinyamakuru cyawe ntabwo kizajya kuyitangaza ngo gikore editing gikureho amufatanyabikorwa azahagaragara. Inkuru ya Rayon Sport iri postings cyangwa igiye kwivuga hano ni ngombwa ubu abantu hirya no hino ni ngombwa bateza amatwi radio 10 kuri audience mutuye mufite irimo abareyo benshi birumvikana
ndabizi neza ko ari n'ikiyongero kuko noneho mugiye kuganira kuri Rayon Sport by'umwihariko none uriya muntu wowe wanditse uriya washyize kuri YouTube uriya wagize gute mujya mubona n'abakora za title z'inkuru agashaka uburyo ki ayisanisha na Rayon Sport kugira ngo irebwe nta kindi abikoreye ni ukugira ngo ugire audience n'aba bandi abadutuka abagira gute burya njye mbafata nk'aba barimo gushaka umugati kuko abashaka audience ntago mufata nk'urimo kuntuka ahubwo mufata nk'umuntu urimo mukarushaka imibereho nkibaza ngo uriya muntu iyo agiye gukora ibyo byose ibyo uko byagenda kose ashyiraho akavideo ka Rayon Sport abantu barakareba ari ibihumbi n'ibihumbi arashyiraho agafoto ka Rayon Sport abantu bakareba ari ibihumbi nkibaza uriya mucuruzi utaramenya koriyanta marketing ye mu ahantu hanyaho we ntafite ikibazo nkavuga nti rero ikibazo kinini mpana percentage nini kiri ku bacuruzi kutamenya yuko muri sport yabaye industry ku isi yose sport ni industry wabyemera utabyemera ndetse ubu ngubu abantu bahamya yuko ariyo industry ikwikirwa n'abantu benshi ibinyamakuru murabizi hano kuri Radio 10 mufite audience amasaha manini muba muvuga kuri sport nta kindi nuko ifitemo audience nini hirya no hino simwe mwenyine ama televiziyo akomeye ku isi nibyo naye ndimo kuvuga ku ruhande rumwe rw'abacuruzi cyangwa se abafite ibigo binyuranye by'ubucuruzi ariko no ku ruhande rwacu nk'aba sportif cyangwa se kamvuge muri secteur yacu ya football usanga natwe hari ibyo tudakwa kugira ngo abo bafatanyabikorwa batwegere gusa ku ruhande rwacu nka Rayon Sport ubu twashyizeho team ya marketing ishinzwe kudushakira abo twakorana kandi rwose birimo gutanga umusaruro ibigo byinshi twagerageje kwegera wenda ibyo twasangaga bamaze gutegura budget bavuga ati ni proposition nziza twakoze ama proposition y'ibyo tubaha ari full package tubaha ari semi full package ari ibintu binyuranye buri wese uko yabishobora nkuko namwe hano mugira package nyinshi cyane natwe rero muri Rayon Sport twashyizeho package z'umuntu ushaka gukorana natwe kandi ibigo byinshi birimo kubyitabira ariko ari ikintu nakwibutsa abakunzi ba Rayon Sport cyane cyane twebwe nk'abayobozi nyine burya umuntu wese aza gukorana nawe kuko kubonamo stabilité abona image yawe nayo ari nziza nta gihe rero igihe tuzaba turi mu nduru tuzaba turi muri byacitse mu gutukana mu kugira gute ibyo byose nabyo bishobora kurimita abantu bo gukorana nawe kuko nta muntu wakwifuza kwiyasosiya na image mbi umuntu wese ashaka kwiyasosiya na image mbi ni nayo mpamvu mwabonye twakoze ibikorwa binyuranye byo guhindura image yacu cyangwa se kubaka image nziza aho mubona twitabira ibikorwa by'umuganda ubwo ndavuga nyuma ya siporo nyuma y'ibikorwa dukora mubona kujya kubakira abatishoboye abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi ibikorwa binyuranye bigaragaza Rayon Sport nk'indi institution nk'abandi bantu bafite ikindi cyerekezo ibyo byose tubikora kugira ngo tubungabunge ya image yacu ariko tunashyireho uburyo ki abo bafatanyabikorwa cyangwa se abo ba investor bashobora kuza gushyira amafaranga iwacu ariko ibyo byose hari ikindi kintu cyabibangamiraga cyane cyane twe twavuganaga n'aba investor ndabizi maze kuganira n'ibigo nka 3 cyangwa 4 nigira yo kuganira n'abayobozi bacyo hari n'amategeko wabonaga adasobanutse structure zabaga zidasobanutse umuntu akaza akavuga ati se ni nembesize amafaranga yanjye mu kintu nyuma y'imyaka yawe ya manda ejo bigasenyuka bigasubira ububisi bikagira gute hasabwaga rero yuko tunashyiraho amategeko cyangwa se statut cyangwa ibindi byose bijyanye no kugira ngo ikigo kibe gifite stabilité juridique uko inzego zijyaho continuité y'ubuyobozi uko continuité y'amakontra n'ibindi so ibyo byose buriya nabwo nubwo tutabivuzeho cyane ariko Assemblée Générale twakoze mu kwezi kwa mbere iri mu bintu yadufashije kuko yemeje ibyo byose bidufasha yuko rero noneho
baba investor bacu yaje akakubaza ati se mu gihe manuel de procédure uramubwitira hari ku buryo aza akavuga ati ninzamenya uko nishyuzwa nzishyuzwa na finance zakora ibi bizagenda gute cyangwa se nzangaja kontra yanjye biciye kwa kanaka na kanaka biba approve na kanaka usinye kontra bari uyu nguyu kontra ihari umuyobozi uhari azayubahiriza n'uzakurikiraho azayubahiriza ibyo byose rero mu rwego juridike cyangwa mu rwego rw'amategeko nabyo byari bikenewe ari nacyo twebwe twakemuye muri Assemblée Générale yabaye mu kwezi kwa mbere aho twashyizeho ayo mategeko yose kugira ngo n'aba investor nibajya baza bajye babona yuko dufite ama structures zinyuranye kandi zikomeye zizatuma atagira impungenge zo kuba yashora amafaranga mu kigo. Ubu muri Rayon Sport Rayon Sport ifite ubushobozi bwo kujya nko mu kigo nk'abanki ikafata ideni ku kera jari kabizi twagiye tubigaruka ku cy'amakipe yo mu Rwanda nta banki yo mu Rwanda yayizera 100% reka mufite ubwo bushobozi mwagenda mukaka ideni. Bon ibyo ndabihamye 100% kandi burya kugira ngo wabwi ideni nuko bakora analyse hari assessment bakora kugira ngo barebe koko uriwe kana nabivuge yuko duteganya no kuzabona ideni rinini ryo kuzabubaka ya stade tujya tuvuga. Ubwo rero bimwe mu byo abo ba investor badusaba nuko nyine abari ibyo navugaga mu kanya ibyo rero bihari ikintu twari tutaranoza neza ni audit y'ibihe byashize kugira ngo mwekane financial statement zanyu kuko nawe uje kukureba abashaka arakubona jidikoma ko hari kuko ufite wenda ubuzima gatozi ariko anakeneye kukubona financially uri hehe uhagaze ute financially wabaye huti ese uri ikigo cyinjije iki cyasohoye iki se ntago uri muri etat de faillite mu gihe cy'igihombo ese ntago hari analyse nyinshi bagukorera ibyo rero nta kindi kibigaragaza ni financial statement yawe. Ibyo rero ibyo byose nibyo turimo gushyira ku murongo kugira ngo umuntu najyaza akubone juridikoma ko hari fizikoma ko hari ndetse anarebe finance zabone yuko nta kibazo zamuteza. So ibyo byose rero nibyo turimo gukemura kandi navuga ko biri ku rwego rwiza binatuma hari ibigo bishobora kuduha ideni nk'uko wari ubibajije kuko kuduha ideni nuko duhari tunemewe n'amategeko ko duhari ariko noneho analyse irenze ibyo ngibyo cyane cyane njyana na finance niyo yabaga ikibazo. Aba bantu koko bariho ese bagira audit report ese bagira financial statement zabo za buri mwaka ibyo nibyo byari ikibazo ariko nabyo turimo kubikemura ku buryo ibigo bikomeye by'imari bishobora kutwizera. Ibyo twanabikozeho dushaka kujya ku isoko ry'imari n'imigabane ry'u Rwanda. Rya soko rero murabizi ko hariho ibigo bike cyane ntago ari uko ababyifuza atari benshi ahubwo kuzuza condition batanga nicyo kigoranye ari nayo mpamvu turimo kurwana n'ibyo byose. Umuhigo wo kujya ku isoko ry'imigabane ntago nabifata nk'umuhigo kugira ngo utazananira kubihugura bikaba ikibazo ariko ni icyifuzo nifuza yuko igihe cyazagera Rayon Sport ikaba yajya ku isoko ry'imari n'umugabane ku buryo umuntu wese ari ku isi yose ashobora kuba yagura umugabane muri Rayon Sport. Abantu akaba kwibaza ati bigeze cyangwa se murateganya wenda kubikora se hari ibindi bimwe mwakora ariko umuntu ahangaye itagira impungenge akavuga ati mu gihe umuntu atihagije mu bijyanye n'ibiribwa n'imibereho biragoye yuko ari buze gutekereza ko izindi projet nazo ziri buze kuza gupfa kuba zakorwa cyangwa se zashyirwa mu bikorwa mu gihe cya vuba mu gihe utabanje gukemura iki kuko ikihutirwa none ahangaha no kubanza gukemura ibyo bibazo ikipe ikabizi ko iriho ihemba idafite ikibazo kujya ku kibuga bitaba ikibazo gukora rokare bitaba ikibazo kandi ayo mikoro atari yaboneka kuko mbona n'ibyo bantu bagiye banagarukaho benshi binarebana na current situation aho binageze muri urwo buryo bwo gukemura ibyo bibazo bigendanye no kuba abantu bakwihaza reka tubanze tubivuge gutyo iby'ibanze bibanze bikemuke harimo no gushaka abafatanyabikorwa bashobora kuza gukuvura icyo cyuho harimo by'umwihariko no kureba uko abo muri kumwe mushobora kuba mwagirana amasezerano wenda manini anatuma hari icyo nabo bongeraho notama nk'umufatanyabikorwa mukuru w'ikipe ya Rayon Sport biragoye muri no kino gihe ejo nibwo turi nko kuri TV10 twayibonaga neza kuba watandukanya Rayon Sport na Skol kuko na ahantu ushobora kubona
ikintu cyitwa Rayon Sport ku rugero nk'urwa 90% byanze bikunze kwa kundi Murundi avuga ngo hari impene haba hari ikiziriko hari Rayon Sport na Skol ibihari nawe rayibona so ku mufatanyabikorwa mukuru wanyu muti ibyo aduhana bike byagarutseho ni Fiat yatambutse mu byumweru bishize mu kwezi gushize no mu bitangazamakuru igarukaho cyane mbere mu kwezi kwa kabiri ndumva aribwo byari binashyushye namwe twaravuganye hano n'ibindi umuntu yakwibaza mbere na mbere bigeze hehe ese uyu mufatanyabikorwa aho muhera muvuga muti kuzamura amafaranga yababyumva birashoboka yuko mwakomezanya tubwire hagati ya Rayon Sport na Skol Sadat bihagaze gute bo akenshi ahari iyo ngiye gusubiza ntago nkunda kubeshya hagati yacu n'umufatanyabikorwa wacu navuga ko ishyamba atari ryeru ubwo mbivuze nka representant legal wa Rayon Sport impamvu mvuga yuko ishyamba atari ryeru nuko kuva mu kwezi kwa karindwi tuganira n'umufatanyabikorwa ariko ibyo tumusaba nta cyizere cyangwa se nta bushake reka no kutakaza icyizere ahubwo mvuga ubushake agaragaza mu byo tuganira ni impamvu mbivuga kuva mu kwezi kwa karindwi kugera no munsi tumaze kwandikira umufatanyabikorwa amabaruwa menshi amusaba kugira ibyo ahindura muri kontra ariko n'ibyo tumusaba guhindura binajyana n'uburenganzira duhabwa na kontra muri kontra dufitanye muri article ya 4 alinéa yayo ya mbere iteganya ko muri iyi sezo turimo ya 2019-2020 tugomba kuganira kuri monta biri precise ntago baciye ku ruhande ku mafaranga mashya azajya ha Rayon Sport mbere yuko manda irangira cyangwa mbere yuko iyi sezo irangira no kuvuga iyo ni droit iri muri contrat iri mu masezerano n'uburenganzira buri mu masezerano sur base y'iyo article mu kwezi kwa karindwi tukijya ku buyobozi biri mu bintu twihutiye cyane inama ya mbere twakoranye n'umufatanyabikorwa ndetse tuyikorera na MOU twemeranyije yuko iyo droit ihari tunemeranywa yuko igomba kubahirizwa ahubwo tuyishyiraho na deadline tubavuga ngo bitarenze ukwezi kwa 10 iyi monta impande zombi zizaba zamaze kuyumvikanaho ukwezi kwa 10 kwenda kurangira tariki 21 z'ukwezi kwa 10 twandikiye uwo mufatanyabikorwa tumwibutsa ibiri muri kontra tunamwibutsa ibiri muri MOU tunamuha noneho proposition mu buryo buri officiel y'icyo twabonaga twebwe cyahinduka kuri iyo monta ntago yashubije ahubwo bigera mu kwezi kwa 11 kwenda kurangira atumiza inama yitabiriwe na directrice wa marketing w'icyo kigo ndetse n'umuntu wari waturutse mu Buholande witwa Paul baratwumva ariko ntibigira bavuga ati se proposition mwaduhaye ni nini cyangwa ni nkeya cyangwa ntibagira icyo baratwumva gusa bigera mu kwezi kwa 12 ndongera ariko muri iyo nama twemeranywa yuko noneho decision ya monta uwo mufatanyabikorwa azatanga izaboneka mu mpera z'ukwezi kwa 11 ibyari mu kwa 10 tubyemereye mu kwezi kwa 11 kwezi kwa 11 kwarangira bigera mu kwezi kwa 12 ndongera ndabibutsa ibaruwa ndavuga ariko ibyo twaganiriye ntacyo murimo kwivugaho mwaduye igisubizo uti tuzabikora cyangwa se ntituzabikora ariko igisubizo kikaboneka mu mpera z'ukwezi kwa 12 batwandikiye ibaruwa yatangaga icyizere igaragaza iti se turamutse tubongera aya mafaranga mwebwe mwaduha iki aho numvise rwose nasheshe nk'uwishima mvuga nti noneho mumenya bitunganye twagenda turaterana nka komite twiga ibyo twabaha byose turabyandika pe duhita tubasubiza tubabwira ibyo twabaha tubabwira byinshi
bagira ibyo bemeramo bagira n'ibyo batemeramo. Nyuma yaho turongera batumiza inama iyoborwa n'umuyobozi mukuru w'uruganda Ivan. Nabwo ibiganiro ntibashake guprononsa ngo bavuga ati twashyiraho iki cyangwa ntitwashyiraho iki, ahubwo bakomeza kudushyira muri drama mu bintu by'indoto. Tuza gusohoka muri iyo nama, ariko mbere yuko dusohoka muri iyo nama nari najyanyemo n'aba vice perezida bombi, nza kubabwira nti noneho rero kugira ngo mwumve ko Rayon Sport iri determine, mureke niba mwumva yuko ntacyo muzongeraho, mureke mwumva indi proposition ya Rayon Sport kuko twari twagiye twayifashe. Tuhabwira tuti mureke dutandukane mu mahoro, Skol yigendere na Rayon Sport yigendere, kontra tuyireke. Icyo kintu rero cyababaje cyane umufatanyabikorwa, ndetse cyaje gukwikirwa na audio mwumvise. Mu by'ukuri iriya audio nta kindi nuko yatunguwe no kumva ko Rayon Sport ishobora kubwira Skol ngo dutandukane. Nibwo burakari buriya bwuzuye muri iriya audio, nicyo cyihishe inyuma ya rido, nuko Rayon Sport vis-a-vis na Skol yayibwiye ngo dushobora noneho gutandukana. Ariko gutandukana nabyo hari ikintu umufatanyabikorwa yubatse mu bareo benshi bumva yuko Rayon Sport idashobora gutandukana nayo, ndetse binabaye yaba ari sakirire gishobora nko gucisha Rayon Sport umutwe. Reka icyo nyisubiyeho mbabwire ngo ntago ariko bimeze. Ingingo ya 6 iri très claire y'amasezerano dufitanye, iha uburenganzira yaba Skol yaba Rayon Sport kuba batandukana igihe hari impamvu ABCD. Izo mpamvu rero twamaze kuzandikira umufatanyabikorwa zatuma amasezerano dufitanye nabo aseswa. Ariko igishya wenda bareba batazi nuko nitujya gusesa ayo masezerano Rayon Sport yaka impozamarira cyangwa izaka impozamarira kiriya kigo biri mu masezerano birimo nkuko bazatwa nawe nta ruhare nta hantu nawe yamukurura hisanga kuvuga ko akibura imyaka ibiri nibyo njya nsobanura n'ubureka mbisobanuyeho neza. Ntago amasezerano ya Skol na Rayon Sport buri wese yamuziritse ku wundi, ahubwo yateganyije iyo ngingo ya 6 termination ya contract uko yakorwa. Iyo ngingo ya 6 rero ntago yarebaga Skol yonyine. Abantu iyo bayivuze akenshi bavuga kuri alinea yayo ya mbere ivuga uko Skol yatandukana na Rayon Sport, ariko igeze kuri alinea yayo ya kabiri ivuga uburyo ki Rayon Sport nayo ishobora gutandukana na Skol, kandi nicyo yayaka igihe batandukanye kubera impamvu zayo. Impamvu rero turazifite. Hari iby'umuterankunga tubahirije mu masezerano, ndetse byanatumye tumuha mise en demeure, nubwo kubera iki cyorezo tutabashije kumugezaho ibaruwa, ariko impamvu zirahari. Hari ibintu nka 3 cyangwa 4 atubahirije mu masezerano bivuga yuko biduha uburenganzira busesuye bwo kuba twasesa amasezerano. Bisubiremo n'aka kanya, ntago mbereyeho gutandukanya Rayon Sport na Skol, ariko mu gihe Skol y'ubwayo ibona yuko ntacyo tuyimariye, ntacyo byaba bidutwaye gutandukana nayo. Ariko wenda muri studio ntago turi kumwe n'umwe mu bo muri Skol ku buryo yahita wenda nawe ugira intervention yakora, ariko bo bavuga ko iyo barebye ku makuru avamo ibyo batanga bihura service ikipe baha. Nibyo rero natwe tuvuga nk'ubuje ko umuntu aje kwamamaza hano akakubwira ati ngiye ndabona nzajya nkwishyura miliyoni 1 ku kwezi, wowe ukamubwira ati uzajya unyishyura miliyoni 7, ubwo nyine we afata amafaranga yakayajyana, nawe ukajyana ugasigarana ibyawe. Natwe rero nibyo tubwira Skol tuti niba ubona ko ibyo umudukorera bihagije, twe tukabana bidahagije, igisigaye nuko twatandukana. Niba tudagize aho duhuriza rwose nabwira abakunzi bacu
ko bavuga ko miliyoni 252 Rayon Sport isaba ari menshi bidashoboka bo icyo navuga wenda umuntu yagira n'amatsiko akibaza kuri miliyoni 252 wenda zivuze nk'umunyamakuru ushobora no kwakoze ubushakashatsi ukamenya iyo monta wenda ntabwo yivuze pari hazari ariko icyo nakwibutsa nuko mu nama ya komite élargie ya Rayon Sport komite executive élargie yari igizwe n'abare abaperezida ba Rayon Sport abaperezida d'honneur abaperezida b'amakomisiyo na komite executive ihari twafashe umurongo ntarengwa tutazajya munsi ku kijyanye n'iyo monta kandi koko rwose ntabwo tuzayijya munsi nibabona ari menshi nta kibazo ariko twebwe nka Rayon Sport twamaze kwiha agaciro kandi ako gaciro tuzakakomezaho kugira ngo n'abandi bose bazumve yuko Rayon Sport hari kimaze uzumva yuko ako gaciro gahwanye n'ibyo dushakamo tuzakorana utazabyumva kandi numva nta kibazo abantu gutandukana ntago gutandukana burya bishimisha ntawe bishimisha pe ariko hari igihe biba ngombwa kandi icyo navuga aka kanya nuko hari abakunzi ba Rayon Sport benshi cyangwa bakeya bumva yuko ari nka Sakirirego ariko icyame nabwira ko nta kibazo na kimwe byadutera icya kabiri nababwira nuko ibi dukora uyu munsi abazabyenjoyinga cyangwa abo bizagira akamaro n'abazayobora Rayon Sport mu gihe kiri imbere uru rugamba turiho n'urwo guhesha Rayon Sport agaciro kandi ako gaciro niko dukwiriye nk'abakunzi cyangwa se nka Rayon Sport ni n'umubiri ura runo ruganda rwa Skol ubwo nawe azatubwira mu gihe kiri imbere bari barabitwemera ati mureke turudi Rwanda banzivemo nuko aje kino cyorezo cya coronavirus gitumye ibintu bisa nkaho byivangamo kandi birumvikana ariko ubwo tuzaganira nawe tubwire position birashoboka kandi ko abantu batandukana makampani akorana n'abandi bantu bagatandukana bakagenda jashora kuvaho Skol akaza yindi ikora nk'ibyabo hashobora kuza Airtel ikaba yabikora akaza n'abandi ahubwo wenda kuko tutabitinda kuko tudafite Skol ngo tubwire uruhande rwayo ubwo tubonye position ya equipe ya Rayon Sport nk'itangazamakuru dufite n'umuzigo cyangwa se examen yo gushaka position noneho ya Skol nayo icyo ivuga umuyobozi wa Rayon Sport avuga ko amategeko arahari n'ingingo zibemerera kuba batandukana na Skol ubwo birashoboka ndumva tubwiye ko mwari mufite ibaruwa nitanga integuza ni baruwa wenda ubwo abanyamategeko bumva icyo bisobanuye ni mise en demeure nyuma ya mise en demeure rero hakurikiraho résiliation ubwo ni ukuvuga ko iyo baruwa itanga integuza ya nyuma integuza ishobora kuba ko ariyo ya mbere integuza ya nyuma inapresiza yuko nta n'indi izakurikiraho ahubwo muri iyo mise en demeure twasobanuye ko mu minsi 15 niba ntacyo tugezeho amasezerano zabasheshwe automatically kugira ngo bisobanuke neza plan B cyangwa plan C cyangwa plan D mu gihe Rayon Sport kuko uko biri hari icyo Skol yari mariye Rayon Sport kinini ushobora kuvuga uti ntago bihagije cyangwa se turabona ko byagakwiye kurengaho ariko mu gihe Skol yabigiye abantu banza bakibaza ati Rayon Sport izakoreraho imyitozo ayo mafaranga yatangwaga izo miliyoni 60 na zingahe nayo ntago ari make ese hari abandi wenda n'ibiganiro bya bitari byarangira ku buryo mu batangaza muri mu biganiro muvuga muti bakunzi ba Rayon Sport bagira impungenge mu gihe kiri imbere n'abandi twazakorana kuri icyo ngicyo rwose najya ngo mbanze mari impungenge abakunzi ba Rayon Sport niba tubayeho amezi 8 na 12 twayabaho cyo ni icyambere icyambere twigire kandi tuniha agaciro nicyo gikuru ariko hejuru y'ibyo ngibyo naho gukorera imyitozo harateguwe ntibahumure ntabwo ekipe izajya ibuyera cyangwa jya hirya no hino yabuze aho ikorera hari igisubizo cy'ibyo ngibyo ariko hejuru y'ibyo ngibyo nanavuga yuko abafatanyabikorwa bashaka Rayon Sport bo barahari ntago ari ibanga barahari nubwo ntari bubatangaze ariko barahari kandi nizera ko imikorere n'imikoranire ishobora kuzaba myiza kurushaho kurenza uko abantu bakoranaga umwe ari win lose bamwe bunguka abandi barimo kwirya bakimara nteka ko bizaba ari win situation mu gihe kiri imbere byaba byiza cyane bibaye hamwe n'umufatanyabikorwa dufite aka kanya kuko iyo umuntu mu mwanya imyaka 6 muba muziranye
byaba byiza rero ari we ariko bitanabaye we bikabundi abareyo icyo dusabwa no kuyoboka kandi tukayoboka neza. Radio disi halo. Ego Jari kugira amahoro. Yego. Papa Mesa makuru. Ni neza turashima Imana duhanganye na corona. Perezida nakomere cyane. Komera cyane Papa Messi. Bien yego dusobanuriye. Kana wakwirengagiza cyane cyane kuri skoro. Akamaro skoro agiye tumara kenshi turakabona. Ahubwo iyo byose namwe hari uburyo mwashishoje mureba kure none nk'abafana twiho tutse hagati ya skoro na sport undi ninde wavumba ariko waduhumurisha bavuga uti n'ubundi byiduha numvise ko nabisobanuye nta naho bihure ni uko twatwigira kuko tuzabashe kubona undi waba wenda yisumbuyeho. Ariko nko muri kino gihe taraboneka n'ibihe turimo ikipe waye bitemeze ite Binde no ufasha turimo kuyabwa kanyenyeri 310 n'ubwo rimwe rimwe bitari gukunda ariko ikomeje guhata birakunda. Ibayeho itanya nyuma y'iki cyerekezo igihe kizarangirira n'utwo tubazo ibindi yagiye bisobanura. Barakoze Papa Mesa. Barakoze urumva ko we nta kibazo cyihariye afite Sidik ubwo uragenda ureba mu afite wa Papa Mesa aravuze ati Rayon Sport bibaye hite. Yego. Ya muri kino gihe. Muri iki gihe Rayon Sport ni turi nk'abanyarwanda nk'abandi bose abakinnyi bari mu rugo aba staff technique ziri mu rugo. Icyo dusaba abakinnyi gusa no gukomeza imyitozo bakorera mu rugo kocha Kasa na Kirasa barabafasha bakababwira gahunda y'uko bagenda bayikora nkaba na kwizeza Papa Messi yuko rero nta kibazo rwose nyuma y'iki kibazo abakinnyi bazaza bafite bataragiye muri uniforme cyane kandi tunizera yuko tuzakomeza gufatikanya mukomeze rero nka kuri abivugaga kanyenyeri 310 urwego mukomeze mutere inkunga ekipe. Icyo navuze nuko amafaranga ari buboneke no munsi ejo dushaka uburyo ki ikigo dukorana kitumanaho byashyikiriza abakinnyi bacu kuri mobile money kugira ngo babashe kugira uko babaho naho muri iyi minsi itoroshye. Nabonye jari kuko bivuze dufite message igera kuri 300 kuri page yacu ya Facebook no kuri Twitter ibitekerezo byinshi nagiye ndobanuramo ibyo perezida tagiye agarukaho hari ibibazo byinshi nabonye byari gushima nabonye abafana ba Rayon Sport baragushima mu by'ukuri akazi urimo rakora muri no minsi nabyo byiganje cyane ariko nkungu yavuze ati mwaramutse mbariza Sadat uti nk'umuherwe aje kugura Rayon Sport akarufata icyemezo mbega bikamera nk'iburayi nka Chelsea byakunda cyangwa mushaka umufatanya ukorwa gusa umuherwe waza kugura Rayon Sport akaza akayigura akakanya nka komite turiho ntago iyo option tuyiteganya twifuza abo twakorana mu buryo bunyuranye ariko waza ngo ayigure akoremo abantu bose akakanya ntago ari option turashyira ku meza ariko ni ibintu abantu bashobora gutekerezaho mu long term mu gihe kiri imbere. Kibakabanguka Prosper yatwandikiye kuri Twitter ati mumbarize president imbogamizi hari urigenda byibaza kugera kuri ubu niki gituma Rayon Sport itagurisha imyambaro y'ikipe yayo ku bakunzi bayo kandi tubona ari kimwe mu bintu byafasha nabyo kugira icyo byinjiza muri finance. Ati cya kabiri ese birashoboka ko hakubaka ikipe ifite intego zirenze z'umwaka umwe. Arakoze cyane Prosper ku kibazo imbogamizi yo gucuruza jazz rwose ni ikintu natwe ubwacu twashyizemo ingufu ariko birumvikana bigira uko bikorwa hari kuganira n'inganda no kuganira n'ababikora twari twizeye 100% ku mwambaro w'uyu mwaka abakunzi ba Rayon Sport zafite aho bawugurira gusa reka tukomeze dusaba Imana yuko iki cyorezo kizaduha umwanya wo gukora ibyo byose ariko twari twifuje ko uyu mwaka abakunzi ba Rayon Sport bazaba bafite aho bagurira umwambaro wa ekipi ku kijyanye nuko twagira gahunda y'umwaka urenze umwe ahubwo tutagize iyo gahunda cyaba ari ikibazo guhora dukorera muri urgence cyaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ni byiza ko Rayon Sport n'abakunzi bayo batangira gutekereza mu buryo bwagutse tugatekereza imyaka myinshi iri imbere kurusha uko twagumya gutekerezaho kurusha uko twagumya kuba
cyangwa se gutekereza uko tubayeho uyu munsi. Uyu nguyu yitwa Joachim Kadafi, ariko mbere gato hari undi nasimbutse ubutumwa bwe nayo ndagenda ndebamo ubwo nyine bwo na Sidika agenda areba ubwo tutagiye tugarukaho. Hari ubashije ati se Jules Umwenga ari cyamushinga Rayon Sport. Jules Umwenga ni umukinnyi wa Rayon Sport ariko utarahawe lisansi yo gukorera mu Rwanda na Ferwafa. Bivuze yuko nubwo ari umukinnyi wacu dushobora kumugurisha mu mahanga ariko kudukinira hano mu Rwanda ntago byakunda. Ibyo byaba bigeze he? Hari abo mwamurimo kuvugana ku buryo yagurishwa? Hari abo turimo kuvugana, hari naho hari muri uyu munsi tuvugana, hari aho hari ariko mu rwego rwo kugira ngo tubanze turebe ko iyo deal yarangira, twifuje yuko twahagira ibanga, ariko ari muri kimwe mu bihugu bya Afurika y'uburengerazuba. Uyu nguyu ati mumumbarize yitwa Joachim Kadafati, muteganya iki mu kuba Rayon Sport yakwagura cyangwa ikongera abakunzi benshi bayikurikirana kuri social media, kuko ukurikije abafana dufite twakabaye dukurikirwa na benshi kuri YouTube, Instagram na Twitter ndetse na Facebook, kuko nabwo ni uburyo bwo kwinjiza amafaranga. Icyo navuga kuri iki ngiki kijyanye na social media ndetse na media ya Rayon Sport muri rusange, ikiriho nuko isi aho igeze aka kanya ntago media irimo gufasha ibigo gutera imbere cyane. Niyo mpamvu rero dushaka kuvugurura ikintu department yacu ya media, nkuko Kadafi abizi twasinyanye amasezerano n'ikigo cya Teledis, nkeka ko namwe arimo korana twasinye mu masezerano twagiranye. Rero harimo kudufasha kudevelopa iyo media yacu ku buryo iba professionnel kandi igatanga umusaruro kuri ekipe yacu. Namwizeza yuko rero ayo masezerano arahari kandi ubufatanye n'imikoranire bya hafi birahari. Igikurikiyeho gusa nuko mu minsi iri imbere tuzabinoza, ariko gahunda irahari. Ubwo birajyana n'ibya nyir'ubutungane nawe wavugaga ati Rayon Sport ikwiye gushyira imbaraga ku mbuga nkoranyambaga zayo, igashyiramo imbaraga ubwazo zanayifasha umenyekanisha ibikorwa byayo n'ibyo baterankunga. Bitera agahinda kuba irushwa followers, likes n'abasirey queens. Abasirey queens bakurikiranywe kurusha Rayon Sport. Ibi nyir'ubutungane ku ruhande rumwe ariko ni ikibazo. Reka mvuge yuko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo iyo department tuyinoze nk'uko nari mbivuze mu kanya. Bari abo baturusha wenda bafite uko bakoreniwe umuntu akora ibye neza. Ubwo namwe ni umwanya wanyu wo kubidevelopa. Nanavuga yuko tutari dufite uburyo buhamye bwo kuzikoresha, ahubwo nacyo bajya bakibuka, barebe Twitter, barebe n'ibintu turimo gusa nk'abatangira kubikora. Ahubwo reka tunabonereho tunabaze, turi kumwe n'umuyobozi by'umwihariko social media ziri official za Rayon Sport. Umuntu yavuga ko kugeza kuri ubu nta ziri verified, wenda nimunagera kuri iyo level ngo baziverifying, kuko ugiye kureba nimba nanditsemo nka Rayon Sport kuri Twitter haza nyinshi cyane, 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ndi kubona byibuze 8. Ariko social media yacu iri official ni yitwa munyihangane gato nyibone, yitwa official Rayon Sport. Niyo social media yacu yo kuri Twitter. Iyi mbona ifite abantu 20,200 na 200 imaze kugeza ku 20,200. Yego, niyo ni officiel ya Rayon Sport yashinzwe mu 2018. Iyi ni official. Yego. Yashinzwe mu kwa kane muri 2018. Yego. Ubwo ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ubwo bagenda bagakurikirana iyo ngiyo, bashaka kumenya amakuru arebana nayo. Instagram mugiraho official account? Yego, wenda biransaba kuzishakisha kuko nawe nk'uko bivuze yabigoye, ariko zirahari, naza kuzipostinga abantu bakazimenya. Ubwo abantu ubwo babeka niyo zacishwa kuri iyi ngiyi ya Twitter. Hano ngiye kuri Facebook ni ibitekerezo nabyo byinshi, ariko harimo nabonye byagarutse nka 4. Ati president natubwire kuri gahunda y'abato. Yatubwiye ko Rayon Sport ifite academy, igeze hehe? Isira cyakorera i Nyanza ko tutayumva
mu marushanwa y'abato urakigendana n'uwavuze ati mu by'ukuri Sadat muzi nk'umugabo uvugisha ukuri natubwiye iki gikombe cya shampiyona azagitwara. Barakoze abakunzi bacu kuri gahunda y'abato rwose ni imwe muri gahunda twashyizeho ingufu nyinshi cyane. Wenda ibintu bya bitekerezo Jean-Luc yahoze avuga ati umuntu aratekereza ariko yajya muri execution akagira imbogamizi. Turacyafite imbogamizi ariko aka kanya dufite intangiriro. Twashyizeho ikipe iyo twita under 20 y'abato ba Rayon Sport, hakaba na under 15. Abo bose rero aba under 15 bakorera Nyanza, under 20 bagakorera hano i Kigali. Nyanza bakorana no bita Mbungira, kocha Mbungira, hano i Kigali bagakorana na Batista. Ni gahunda twashyize ariko tutaranoza ku buryo twavuga yuko uko tuyishaka ari kwiri, ariko abana barahari barakora imyitozo, bakina match amicale zinyuranye, ariko ntago turabageza ku rwego twifuza, cyane ko twifuza ko mu minsi iri imbere Rayon Sport kimwe n'ikipe ya APR nkuko APR bikora tuzaba turimwe mu ma equipe ashobora kugaburira isoko ryo mu Rwanda ku kijyanye n'abakinnyi tuzaba twazamuye. Gutwara igikombe. So ubutumwa gutwara igikombe 100%. Uwo mukunzi avuze ko mvugisha ukuri, iyo nkoze imibare amanota aracyahari, imikino 6 ni amanota 18, amanota turushwa na 6, bivuga yuko mu mibare byashoboka, ariko abakunzi ba Rayon Sport mwese ntago bizikora, birasaba ko duhagurikiye icyarimwe buri wese agakora ibishoboka byose kugira ngo iki gikombe tugitware. Ariko ibitekerezo byanjye numva ko tuzagitwara, kandi nifuza ko no ku mukino wa nyuma tuzahagera ayo mahirwe yo kugitwara agihari. Uyu nguyu yitwa Gratien ati abakinnyi 30 aho si benshi, kuki mutagera 25 bafite ubushobozi bwo gukinira ekipa aho kuzuza 30. Yagarutse no kukirebana na coaching ati sabatoza bagira uruhare mu kwihitiramo abatoza babungirije. Ibiri tekiniko cyane uyu munsi kuko n'ubundi shampiyona itari gukinwa, twasaba nkaho twabishyize ku ruhande. Uyu nguyu ati dukeneye umuterankunga umufatanyabikorwa kuba yaboneka vuba ahangaha byaba ari byiza kurushaho. Ati James Kanombe ati icyo nashaka kubaza president se nk'abana bato Sidike numva kinera ya Kigali yakibajije ubutumwa bwagiye buza ari bwinshi muri radio 10 amakuru yanyu mazina n'idezi nashaka kubaza bwana Sadate ingamba bashobora gufata mu kugumana abakinyi beza byibuze bakamara imyaka 3 amikoro ari no kuganira n'abakinyi ibyo byose bwo araza kugenda bigarukaho. Ati mwaramutse nitwa Manishimwe Jide ati mumbarize Sadate mutise kitwa twakigarutseho mu karere ka Rutsiro ese haniki nacyo ndabona twakigarutseho n'ikibireba n'imikoranire ya Rayon Sport na Federation. Ati se tubanye gute na Ferwafa, hari no nabonye ati ko Ferwafa itaduha amafaranga bimeze gute? Ntago Ferwafa inshingano zayo ari uguha amakipe amafaranga. Ikindi kibazo nacyo kiri sensible nacyo tagarutseho ati president atubwira ibibazo na Ivan Minayet twabonye Ferwafa ejo bundi bandikira ibaruwa isa nk'ari ya nyuma, ikibazo cya Minayet gihagaze gute? Kigeze he? Hano hari no nari nabonye yari yakigarutseho tubaza ati ibya Ivan Minayet na Bakame batureze byaba bigeze ahagana he, ubwo araza kubitwarira icyarimwe. Uyu yitwa Paterne ari hanze y'u Rwanda yavuze ati kugeza kuri ubu nguko iki muri gukorana na societe imwe yitumanaho hano mu Rwanda ariyo bishoboka ko umuntu yatanga amafaranga. Umuntu atubwire by'umwihariko nabonye agihurizaho n'undi uri Masisi watwandikiye kuri Twitter tubaza ati bari hanze y'u Rwanda twebwe twatanga umusanzu gute ko tutaba mu ma fan club twese. Ati mutubarize niki koko ritiko yinjiriza Rayon Sport kubera ko akenshi abazigendamo tubona ntaho bihurira. Ati ibyo ngibyo bimeze gute? Yanabajije nawe uyu mugabo nanone ku kibazo cya Minayet yitwa Wakaso, ubwo numva nawe tubaye tumusubije. Atanatubwire gahunda ya MK card ku station bigeze he, ngira ngo ibingi byamaze kugisubiza. Ushobora kuba atakurikiye utagize amahirwe yo gukurikirana kino kiganiro kuva kirangiye, waza kuza kurebaho igice gito kuri Zoom Sport ku mugoroba
kimwe kandi no kuri Twitter, kuri YouTube yacu yitwa Radio TVTN Rwanda, nayo ushobora kuba wajyaho ukaza kubonaho ibimwe muri ibi ngibi. So ndabona iminota twari twihaye niyo twari twarengejeho duha president isa nkaho isoje. Sidik, reka tureke asubije bino bibazo ubundi tumureke akomeze tunarebe n'amakuru yandi make avugwa handi hirya no hino. Yego, kubabaje ku kibazo cy'abakinnyi 30 niyo atari benshi baba ntabwo ari benshi kuko ukwikije amarushanwa Rayon Sport bisabwa kwitabira ntago wagira effective ntoya ngo uzayashobore kuko hazamo umunaniro, hazamo imvune, hazamo ibibazo binyuranye. Ufite abakinnyi bake rero equipe nkuru cyangwa nkuru nka Rayon Sport byagutera ikibazo. Niyo mpamvu mnahamya yuko abakinnyi 30 batari benshi nubwo aka kanya wenda 30 batanuzuye. Umutoza niba agira uruhare mu kwihitiramo abazamwunganira aka kanya ntabwo ariko bimeze. Abenshi baza basanga bafite abatoza babunganya na staff technique. Ntekereza ko mu bihe biri imbere abantu bashaka kujya babitekerezaho kugira ngo wenda bagire ibindi birinda. Wavuze ku cy'umufatanyabikorwa ko agomba kuboneka, rwose turabishyiramo ingufu kugira ngo abo dufite tuba keeping, abataza abandi bashya nabo tube twasinyana amasezerano. Deze yavuze ko cyo kugumana abakinnyi beza birumvikana bisaba ubushobozi nta n'ikindi rwose. Nta mukinnyi udashaka gukinira Rayon Sport, n'abagiye muri APR burya barashaka gukinira Rayon Sport, ariko burya iyo haje ikibazo cy'amafaranga buri wese ashobora kubibona ukundi. Ubwo rero Desire mudufashe kugira ngo Rayon Sport igire amikoro. Ibibazo bya Ivan Minayet na Bakame ni ibibazo nyine bisaba kwishyura, nta kindi dusabwa uretse kwishyura. Ni ya mikoro twavugaga. Mvuga yuko uko amikoro azagenda aboneka tuzagenda twishyura, cyane cyane ku cya Ivan Minayet cyo cyamaze kurangira. Cya Bakame cyo tukaba twarongeye kukijuririra ku nshuro ya kabiri. Minayet mwaramwishyuye byararangiye? Ntago turamwishyura. Ubwo nibyo navuga nti uko amikoro azagenda aboneka twagenda tumwishyura. Paterne uri hanze ati kuki tugikorana na societe imwe. Ibyo biraza gukemuka. Iriya jeze ya Rayon Sport rwose bikamvuga ngo iraza kuba amadoadoa kuko baraza kubona abantu benshi. Buri wese no mu buryo bwe naho agomba kuba ari, ariko icyo cyo kiraza gukemuka. Bari hanze y'u Rwanda ku buryo badutera inkunga kuri yagarukaga ariko ku kijyanye no kohereza amafaranga tumunakorana na company imwe. Yego, ni yabanje icyo ngicyo. Icyo namwizeza nuko Airtel Tigo mu minsi mike cyane rwose turaba dufite umurongo wabo. Byakagumye no kuba byarangiye wenda nuko havutsemo ibibazo, ariko hariho ubushake bw'uko twareba uburyo twabashyiraho nabo. Kandi ibiganiro byararangiye. Nanatekereza ko mu minsi mike iki kigo gishobora no kumufatanyabikorwa wa Rayon Sport mu buryo buri officiel. Kuba rero banadushyiraho iyi code byo biri mu byo bimwe mu byo twumvikanye mu masezerano. By the way nava hano njya kuyasinya ayo masezerano tugirana n'iki kigo. Mugiye gukorana na Airtel? Ego, ariko ndayasinya nyoheze kuri email kubera gahunda muzi ziriho. Nabo bayasinye batwoheze kuri email, noneho dukore press release muza kubona ibasobanurira iby'imikoranire yacu. Ariko hari ubufatanye bugiye kubaho burenze ubwo ari buhari. Yego, hagiye kubaho ubufatanye bugira amafaranga runaka buzajya buduha buri mwaka. N'amasezerano y'imyaka 5, ariko tuzajya turenovera buri mwaka. N'amasezerano y'impande zombi zamaze kumvikanaho. Wenda monta murankunda yo sinze kwitangaza hano muri studio. Ubwo aho twanabashimira ko hari icyo byibuze musize mutubwiyeho gitoya. Yani breaking news. Ni breaking news. Yego, ndavano sinya masezerano. Ndaca kuri office yanjye nyasinye ndangiza nya scanning tuyaboherereze. Nabo baze kuyasinya, nabo bayatwoherereze igihe ikibazo kizarangirira. Ubwo wenda tuzashaka uko tubipubliya bikajya ku mugaragaro. Bo abari hanze y'u Rwanda rero uburyo ki bakomeza gutera inkunga equipe.
uburyo bushoboka ni bubiri bwonyine ku bantu bari hanze y'u Rwanda. Bwa mbere nuko bashobora gukoresha konti za Rayon Sport bakoresheje uburyo bwo kohereza amafaranga kuri konti ama Swift n'ibindi, ariko uburyo bwihuta turaza gushaka nimero ya mobile money, kuko ubu ngubu murabizi ko abantu bari hanze y'u Rwanda bashobora gukoresha mobile money, ari nabwo buryo aka kanya leta y'u Rwanda irimo kudushishikariza gukoresha cyane. Turaza gushaka rero nimero twizeye, yaba y'umubitsi wa Rayon Sport cyangwa undi muntu, turi buze kubaha buryo bajya bacishaho iyo nkunga ku buryo yatugeraho hano muri Rayon Sport. Ndumva ibibazo byose mbisubije aha. So ntago byose mwabisubiza, natwe mwanya twabona, ariko ibyo twari twababajije byo byibuze murabisubije. Cedric, ni umwanya munini tumaze tuganira. Ari Rayon Sport hari amakipe manini, Rayon Sport, APR, ni ikipe ushobora kwakira hano muri studio mugakora amasaha arenga 3 twemerewe ikiganiro. Arabajya batubwira ngo amasaha yanyu ni menshi, ariko akenshi umwanya tubana mutoya, ahubwo iyo amakuru nk'aya ngaya hari cyangwa se ugomba kuganira n'umuntu nk'uyu. So ngira ngo rero Perezida, twagushimira ku ruhande rwa Radio DC na TV10, ariko by'umwihariko ati ikingi cyo ndumva yanagisubije, arundi warutworeje ubutumwa bwihariye ati ni gute umufana yabona jezi koko y'umukinnyi, ati apana jezi nka ziriya gusa umuntu apfa kubona. Ubwo tubwiye ko gahunda hari ikintu bagisubije. Ndumva rero ari ibyo ngibyo, ahubwo reka mugire ubutumwa mutanga by'umwihariko aba sportif muri rusange, abakunze ikipe ya Rayon Sport, kuko turi mu bihe bikomeye, isi iri mu bihe bikomeye cyane, biteye ubwoba, biteye impungenge. Iyo rero ijambo rivuzwe n'umuntu uvuga rikijyana, arabo muri societe bavuga ati ravuga rikijyana, gira ubutumwa utanga mbere yuko tubareka mugakomeza gahunda zanyu. Yego, murakoze cyane. Ubutumwa naha abasportif muri rusange, by'umwihariko abakunzi, abafana, abanyamuryango ba ekipe ya Rayon Sport, muri ibi bihe bikomeye turimo, no gukomeza kwitwararika ko ubuzima bwabo n'ubw'agaciro gakomeye. Bitwararike bakurikiza amabwiriza duhabwa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu, duhabwa n'inzego z'ubuzima, duhabwa n'inzego z'ibanze aho dutuye. Muri ayo mabwiriza rero igikomeye cyane ni ugukomeza kugira isuku, twirinda kujya hirya no hino, tugume mu magwi wacu, dufatikanye n'inzego zose. Icyo twasabwa tugikore, abantu birinda iki cyorezo cya coronavirus, twizera neza yuko mu minsi iri imbere ubuzima buzasubira kuba bwiza, abasportif tukababona, abanyarwanda tukababona, isi tukayibona ituje kandi itekanye. Icyo nababwira nuko icyizere cyahari yuko nitukomeza gufatikanya tugafashanya byose tuzabigeraho. Murakoze cyane.